mu Rwanda ndetse n'ibindi bihugu ku isi yose bihangayikishijwe n'ihohoterwa rikorerwa abangavu rimwe na rimwe bikabaviramo no gutwara inda bakiri bato bagata amashuri bityo uburenganzira bwabo bugahohoterwa. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2018 Save Generations Organization umuryango nyarwanda utari uwa leta uharanira iterambere ry'umwana urubyiruko n'umugore batangije umushinga ugamije kongera abangavu n'ingimbi bari mu mashuri ubumenyi ku buzima bw'imyororokere no kumenya uburenganzira bwabo bakabuharanira kandi bikabafasha gufata ibyemezo ku mibiri yabo. Uyu mushinga wo kongera abangavu n'ingimbi bari mu mashuri makuru kuza bw'imyororokere watekerejwe cyane hagendewe ku kibazo cyari kiriho cy'uko abangavu barimo batwara inda z'imburagihe. Imibare yagendaga yiyongera guhera mu mwaka wa 2016, bityo rero n'ubushakashatsi bwari bwakozwe bwerekana ko abangavu n'ingimbi bafite ikibazo cyangwa se imbogamizi yo kutagira amakuru ahagije yizewe ku buzima bw'imyororokere. Ku nkunga y'umuryango Kivina Tiri Kivina, muri uyu mwaka w'ibihumbi 2021, Save Generations Organization yaguriye ibikorwa by'umushinga mu bigo bine yahawe n'ubuyobozi bw'aho isanzwe ikorera, ari byo Groupe Scolaire Kabasare, Groupe Scolaire Remera Indangamirwa mu Karere ka Kamonyi, na Groupe Scolaire Gasogi, Groupe Scolaire Ruhanga mu Karere ka Gasabo. Muri rusange abagenerwabikorwa ba Save Generations Organization mu mushinga ni 480, barimo abangavu 360 n'ingimbi 120 bo mu kigero cy'imyaka 10 na 19. Ababyeyi 80 bagizwe n'abagore 41 n'abagabo 39, abarimu 56 bagizwe n'abagore 35 ndetse n'abagabo 21. Tukaba twarakomeje gushyira mu bikorwa uwo mushinga wo kongera abangavu n'ingimbi mu mashuri amakuru kuza bw'imyororokere n'ubundi mu bindi bigo nk'uko byifujwe n'aho twakoreraga ko twagurira ibikorwa by'uwo mushinga mu bindi bigo bine mu Karere ka Gasabo. Tukaba twarakoreye mu bindi bigo bibiri harimo G.S Ruhanga ndetse na G.S Gasogi. Mu Karere ka Kamonyi tukaba twaraguriye muri G.S Kabasare ndetse na G.S Remera Indangamirwa. Muri ibyo bigo byo bine naho twongeremo abagenerwabikorwa bagera kuri 440, harimo abangavu 160 ndetse n'ingimbi 80. Saba gusa kuko n'ababyeyi 40, abarimu ndetse n'abafashamyumvire 28, barimo abagore 20 n'abagabo 8, habayeho n'igikorwa cyo gutoranya ababyeyi bahagarariye abandi babafasha mu guhindura imyumvire no gushishikariza abandi gufasha abangavu n'ingimbi kubona ubumenyi ku buzima bw'imyororokere. Muri uyu mwaka w'ibihumbi 2021, Save Generations Organization yatanze amahugurwa ku bafashamyumvire bagera kuri 32, barimo abagore n'abakobwa bose bagera kuri 23 ndetse n'abagabo n'abahungu bagera ku 9. Twateguye amahugurwa ku bafashamyumvire bakorana na Save Generations mu bigo bishyashya byo twatangiye gukoreramo uyu mwaka wa 2021 mu bigo bigera muri bine: Groupe Scolaire Remera Indangamirwa, Groupe Scolaire Gasogi, Groupe Scolaire Ruhanga ndetse na Groupe Scolaire Kabasare. Akaba ari ibigo bishyashya uyu mwaka Save Generations igiye gukoreramo umushinga umwe n'ubundi wo kongera abangavu n'ingimbi ubumenyi ku makuru kuza bw'imyororokere. Ni muri urwo rwego rero twafasha umwanya wo kugira ngo twongere ubumenyi abafashamyumvire bazakurikirana abo bana, harimo abo twita aba focal person baba bashinzwe kubakurikirana bari mu mashuri ndetse n'abo twita aba peer educators. Ubumenyi nahawe ubwanjye nafungutse mu mutwe, numva yuko hari ibyo nanjye ngomba gukora nk'umwana w'umukobwa. Nanjye nzagenda mbyigisha umwana w'umukobwa, mwigishe ku cya mbere wenda tuvuge ukwezi k'umwana w'umukobwa. Abana b'abakobwa benshi ntibazi kubara ukwezi kwabo, ngende mbibigishe. Mwigishe kuvuga oya, kuko nimutinya guhagarara imbere y'umuntu
akavuga nta bwoba wa musore naza kumushuka naga zubi ku mutwe ahubwo azagenda amwebyemera mbuga iki niki shaka konkura nago nishaka mu mahugurwa nungutsemo byinshi cyane urugero namenye ukwezi kumugore ndetse menya uburyo namenya igihe nshobora gusamira ku buryo nanjye nzabifasha abandi muri aya mahugurwa nk'umwarimu n'ubundi usanzwe yigisha ibinyabuzima cyangwa se biology mu ndimi z'amahanga nongeye kugira ibyo nungukaho byiyongera ku byo nari nsanzwe nzi kandi nafashaga abanyeshuri nko ku bijyanye no kubafasha cyane mu bijyanye mu kumenya by'umwihariko ku ruhande rw'abakobwa iyo turimo twiga usanga ahanini bafite ibibazo bijyanye n'ukwezi kwabo aho hantu rero nongeye kugira ubundi bumenyi bwisumbuye kubwo nari nsanganywe ubumenyi nakuye hano buzamfasha kwigisha abandi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse no kwigirira icyizere ndetse n'icyo bita gender balance cyangwa se icyo twita uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye mu miryango ku gitsina gabo n'igitsina gore aho abana bamwe na bamwe batajyaga bigirira icyizere mu mirimo itandukanye hari ibyo bafataga bakwiyumvisha yuko atari ibyabo umukobwa ntiyakina umupira umukobwa ntiyakora iki umuhungu ntiyakubura ubu none ahangaha amavanye ubumenyi bwumvikanisha yuko ibyo byose birashoboka ku abana bose ni kimwe kandi kuri icyo cyo nahise numva fashe umwanzuro cyane cyane mu kuganiriza atari abanyeshuri gusa atari urubyiruko atari abana batoya ahubwo nasanze hari ikintu cyiza cyo kwegera n'abandi bantu mu ngo mu miryango ababyeyi ese mu itorero hano se nshobora kubona aho navugira ijambo yuko nshobora gutangamo ubwo butumwa kuko burakenewe ku muryango nyarwanda wose guhera mu kwezi kwa kane kugera mu kwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka w'2021 Save Generations Organization yatanze amahugurwa atandukanye ku bagenerwa bikorwa bayo harimo imyitwarire myiza ya kigabo ku ngimbi 80 kwigirira icyizere kubanga vijana 60 ndetse bose hamwe 240 bahugurwa ku buzima bw'imyororokere narahabwa training ubuzima bwanje bwari butari ku murongo neza kuko batwigishije kwigirira icyizere numvaga ko nashoboye byatumye rero niremamo icyizere ko nanjye ibintu byose nshaka kugera mu buzima nabishobora ariko mbanje kwiramamo icyizere nitinyutse nzagendera ku mahugurwa bampaye yo kuba nakinda bashuga dadi kuba nakigirira icyizere uje kunshuka wese nkaba navuga ijambo oya mbere yuko mabwa zino nyigisho na cyizere nigiriraga na ntego nagiraga ikintu cyose cyazaga numvaga nzajya mbara icyo nzajya nyikomerezaho na ntego ngira na n'icyizere nkanjye umwana w'umukobwa sinigiriraga icyizere ariko aho ngereye muri Save Generation Organization namenye kwigirira icyizere kwaritinyaga kujya wumvaga kujya imbere y'abantu ukavuga wumvaga ari amahano ukoze ukumva ukoze nk'ikintu kibi ariko Save yadufashije kwitinyura imbere y'abantu imbere y'urubyiruko rwawe ndetse n'imbere y'abantu gutanga igitekerezo cyawe kikumvikana ikintu kibangamira umukobwa ni uko batagize n'umuntu umugira inama ati iki kintu ugomba kugikora kandi gishyizemo imbaraga kubera yuko tuba tutahawe ubumenyi ngo duhugurwe tumenye ngo gikorwa gutya nta muntu ugomba kuduca intege nicyo kintu gituma abakobwa tutigirira icyizere twumve ko ejo hazaza natwe dufitemo agaciro njyewe mu gace ntuye musanga kubera ko nyine ari igice kiri kure y'umujyi cyane usanga abakobwa baho bitinya bakumva ko nta agaciro bafite nyine ari abo mu cyaro ariko nyine kubwi inama ndi kugirwa na Save Generation nanjye ndumva nzabasha kubo nzageraho nzabasha nyine kugenda bahugura mbahereza kumanura mwamaye nanjye nkazibagezaho nshimira umuryango Save Generation Organization wateguye amahugurwa iyo guhugura abana b'abakobwa ndetse n'umuterankunga wayo Kivina Tiri Kivina wateguye aya mahugurwa
ubutumwa natanga kuri bagenzi banjye batabashije kugera kubona aya mahirwe yo guhabwa amahugurwa nibumve ko bashoboye bumve ko bashoboye kandi bumve ko kuvuga oya ari ngombwa. Uruhare rw'abahungu mu kwimakaza ihame ry'uburinganire. Uyu munsi twahuguwe n'umuryango witwa Save Generation Organization, waduhuguye ku bintu byinshi bitandukanye. Twavuze nko kuba hari ibintu byavugwaga ko abahungu aribo bakwiye kubikora, abakobwa ntibabikore. Mbere numvaga yuko umuhungu ari ushoboye umukobwa atashoboraga, mbese hari imirimo myinshi nahariraga abakobwa kubera nzi kariya, ariko nize ko tugomba gufatanya mu mirimo yose tukuzuzanya muri byose. Ikintu nabwira abandi bana bagenzi banjye batabashije kugera muri aya mahugurwa, nabasaba kubaha abakobwa niba bajyaga babasuzugura bakazajya babubaha dukoreye hamwe, batitaye ngo uyu ni umukobwa cyangwa umuhungu, bakuzuzanya. Njye numvaga nyine hari byinshi ntakora byahariwe nk'umukobwa, nko koza amasahane, nko gukubura, nko kumesa. Numvaga ibyo byose ari iby'abakobwa nyine, numva ko nta muhungu wabikora. Ariko aho maze guhugurirwa na Save Generation Organization, numvise yuko umukobwa n'umuhungu banganya ubushobozi. Njyewe nyine icyo nungukiye muri aya mahugurwa ku buzima bw'imyororokere, icyo nahungukiye ni ukubara ukwezi k'umugore. Narabimenye kandi byaramfashije no mu buzima busanzwe bizagumya bimfashe. Mbere nta bumenyi nari mbifiteho kubera yuko nabibaraga nzi yuko ari nk'ukwezi bisanzwe, nk'uko bigera kuri 30 na 31. Ariko ubungubu hari kubera amahugurwa nahawe, ubungubu byamfashije kuba namenya kubibara nagendeye ku kwezi. Inzitizi mbona muri aka gace zituma umwana ababyeyi bataganiriza abana babo ku buzima bw'imyororokere, ni uko baba bafite ubwoba, bumva yuko ari ibintu bibi. Hakenewe rero kubaganiriza, wanabibabwiraho bakumva ni ibintu by'ibishitani, bakumva ni ibintu bidakwiye kuvugwa mu bantu. Ariko igikenewe ni uko ababyeyi babahugura nabo, maze bakazaza bakajya bigisha abana babo, bakitwara neza, batazagwa mu bishuko. Nyuma yo guhugura abangavu n'ingimbi ku buzima bw'imyororokere, ababyeyi bahagarariye abandi 40 barimo abagore 20 n'abagabo 20 bahuguwe ku buzima bw'imyororokere, uburenganzira bw'umwana ndetse no kuba umubyeyi mwiza, bibafasha kuba abafatanyabikorwa mu gufasha abana kubona ubumenyi ku buzima bw'imyororokere. Cyane cyane ko tuzi ko mu muco wa Kinyarwanda ku bintu bijyanye no kuvuga amakuruza bw'imyororokere usanga bisa nk'aho bifatwa ko ari kirazira, mu rwego rwo kugabanya rero iyo myumvire, niyo mpamvu habayeho kwiyegereza ababyeyi ndetse no kuba aribo intandaro ya mbere ko aribo bafasha abana babo kubigisha ndetse no kubaha amakuruza bw'imyororokere, kuko tubona ko umubyeyi niwe soko yizewe kuba yafasha umwana. Aya mahugurwa ari ngombwa, aje akenewe cyane ko muri iki gihe ubona yuko ibigendanye n'uburenganzira bw'umwana cyane uyu munsi wa none birakenewe yuko ababyeyi tugira ubumenyi kugira ngo tubashe gufasha abana bacu ibigendanye n'ubuzima bw'imyororokere. Kenshi ababyeyi kuvuga ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere usanga ari ikibazo kibagora, cyane cyane ko mu muco w'Abanyarwanda twakuze ibintu byo kuvuga ku myororokere ari ikintu kigoye, ariko kubona amahugurwa nk'aya bikaba byadukanguye, byadufashije ku buryo dushobora gufasha n'abandi. Amahugurwa twakwiye aho ngaha tugiye kuyajyana muri bagenzi bacu mu buryo butandukanye. Dukora imigoroba y'ababyeyi tuzacishamo bino biganiro, aho tuzahurira n'ababyeyi
mu mina no mu makoperative dore ko abagore bafite ibimina n'amakoperative tuba duhuriramo tuzakishamo iki kiganiro mu by'ukuri twiteguye yuko umusaruro tuvanye hanga utazaba impfabusa ahubwo ugiye kugirira akamaro abagore bo muri Kabuga ndetse no murenge wa Ngamba muri rusange abayobozi b'ibigo by'amashuri n'abafashamyumvire mu mashuri umushinga ukoreramo nabo bahawe amahugurwa ku ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu burezi gender responsive education mu ndimi z'amahanga uyu munsi twahuguwe ku ihame ry'uburinganire mu myigire n'imyigishirize mbese mu bigo by'amashuri twongeye kwibutswa impamvu cyangwa se ibibazo bishobora gubangamira imyigire y'abana y'abahungu cyangwa abakobwa bishingiye kutumva neza ihame ry'uburinganire ku bana b'abahungu n'abakobwa hanyuma tubasha no kongera kwicara hamwe nk'abantu baturutse ku kigo kimwe ndetse tuganira ku bibazo bishobora kuba biri iwacu nabwo ni amahirwe twabonye yo kubiganiraho bishobora gutuma koko ryahame ry'uburinganire ritubahirizwa uko bikwiye ni byinshi cyane nungutsemo ariko icya mbere navuga nasobanukiwe gender icyo ari cyo nasobanukiwe ibibazo bibangamira aho ndi yaba ari ku kigo ndetse n'aho naba ndi muri rusange havanyemo ibintu byinshi tutari tuzi ko binashoboka ku bijyanye n'uburinganire mu mashuri cyane yuko tumenyeye yuko uburinganire buzanye n'abantu bakuru batabyumva cyane ariko aya mahugurwa tumaze kuyabona twumvise yuko hari byinshi twibeshyagaho ko tuzi ariko tutanabizi hari nk'imirimo twari tuzi ko igenewe abakobwa hari imirimo twari tuzi ko igenewe abahungu ariko twasanze byose buri wese buri gitsina icyo ari cyo cyose cyashobora gukora uwo murimo icy'ingenzi ni imyumvire yo kumva yuko buri wese ashoboye aya mahugurwa yari akenewe cyane kuko twungutse byinshi hari ubumenyi wenda dusanganywe ariko hari n'ubundi twungutse ndetse icyo navuga kiyongereyeho gikomeye noneho ni ukwicara nk'abantu bavuye ku bigo bitandukanye bakora twese turabarezi yego ariko harimo abayobozi harimo abarimu tubasha kubiganiraho tubyinjiramo neza tuzabanza duhugure abo dukorana kugira ngo tugire ubumenyi bumwe niturangiza tugere mu bo tuyobora abanyeshuri abakiriya bacu hanyuma tugende dufasha n'ababyeyi ibintu bitazamara igihe kirekire kandi bizashyirwa mu bikorwa neza nyuma yo guhabwa amahugurwa kw'abagenerwabikorwa Save Generations Organization yatanze ifashanyigisho ku bagenerwabikorwa 240 n'izindi zahawe abafashamyumvire 32 bahora hafi y'abangavu n'ingimbi umunsi ku munsi n'ubundi bahawe imfashanyigisho zibafasha kuba bafite amakuru yizewe mu ntoki zabo aho bagiye bahabwa udutabo dutoya dukubiyemo inyigisho z'ubuzima bw'imyororokere mu rwego rwo gukomeza korohereza abagenerwabikorwa kubona amakuru ku buzima bw'imyororokere Save Generations Organization nyuma y'uko ishyizeho uburyo bwo guhamagara 845 ukabona amakuru kuri telefone ngendanwa hashinzwe ibyapa ku mashuri 8 Save Generations Organization isanzwe ikorana nayo hagamijwe gufasha abagenerwabikorwa ndetse n'abandi banyeshuri bo muri ayo mashuri kurushaho kumenya imikoreshereze y'ubu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo abangavu n'ingimbi n'ubundi babashe kubona amakuru mu buryo bworoshye hashyizweho serivisi y'845 aho babasha guhamagara kuri iyo nimero bakabasha kubona amakuru bakurikije amabwiriza asabwa bakabasha kubona amakuru ku buryo bwizewe amakuru ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere abangavu n'ingimbi bahuguwe mu mushinga bifuje ko hashyirwaho uburyo bwo gusangiza bagenzi babo inkuru z'impinduka ndetse bagakora ubuvugizi ku bibazo bahura nabyo ku buzima bw'imyororokere hashyirwaho ikinyamakuru inkuru yanjye ijwi ryanjye kenshi na kenshi twabaga dufite imbogamizi z'aho twatangira amakuru cyangwa se ibibazo byacu ku buzima bw'imyororokere ariko iyo twishimiye ino magazine yasohotse ikazaba igiye kudufasha no kutubera igisubizo mu gutanga amakuru ndetse no kuba twakubaza ibibazo dufite
no kwigisha bagenzi bacu ku byo twabashije kumenya ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Hari abangavu n'ingimbi benshi badafite amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere. None turishimye cyane kuba twabonye magazine izadufasha kugira ngo tubashe kumenya ayo makuru yo ku buzima bwacu bw'imyororokere, kuko dushobora kutubera nk'ikiraro cyo kumenya amakuru ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere nkatwe abana b'abakobwa cyangwa se n'uburenganzira bwacu. Muri ibi bigo bishyashya bine byatoranijwe muri uyu mwaka w'2021 hashinzwe amatsinda 8 azwi nka Debate Club for Change mu rurimi rw'amahanga, aho abangavu n'ingimbi bakomeza gukurikiranwa bongererwa ubumenyi ku buzima bw'imyororokere kandi nabo babigiramo uruhare binyuze mu biganiro mpaka bizamura ubushobozi bwabo bw'imitekerereze no kwigirira icyizere. Ayo matsinda kandi yakomeje no gukora mu bigo bisanzwe mu buryo bwo gukomeza gufasha abangavu n'ingimbi kurushaho kongera ubumenyi binyuze mu biganiro mpaka. Akaba ari umwanya mwiza wo kubasha kuvuga ibibazo bibagoye kandi bakanakoresha bakiyungura ubumenyi bakoresheje uburyo bw'ibiganiro mpaka, aho bibafasha kuvugira mu ruhame, kumenya kuvugira mu ruhame ariko no kwagura imitekerereze yabo, ibyo twita critical thinking. Ibyo rero byose bikorwa kugira ngo abangavu n'ingimbi bagire aho bakura amakuru mu buryo bwagutse cyangwa se mu buryo bwizewe. Abagenerwabikorwa bakomeje guhurizwa hamwe no gushyirirwaho uburyo bwo kurushaho gusobanukirwa neza amakuru y'ukuri ku buzima bw'imyororokere binyuze mu mahugurwa bahawe, ibiganiro ku maradiyo, ibinyamakuru mu nkuru zanditse, imfashanyigisho ndetse n'uburyo bw'ikoranabuhanga bwo guhamagara 845 ukoresheje telefone ukabona amakuru ku buryo bworoshye. Ka 2021 Save Generations Organization yakoze igikorwa cyo gusuzuma ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga rigeze umusaruro hashingiwe ku bumenyi bungutse, guhindura imyumvire ndetse n'imigirire. Hasurwa abagenerwabikorwa, abangavu, ingimbi, ababyeyi ndetse n'abarezi ku bigo by'amashuri babarizwamo. Ibyo byakozwe mu bigo 8 mu turere twombi Gasabo na Kamonyi. Nyuma y'isuzuma mushinga hakozwe inama n'abafatanyabikorwa bayo, abayobozi b'akarere n'imirenge Save Generations Organization ikoreramo, ababyeyi bahagarariye abandi, abafasha myumvire, abayobozi b'amashuri n'abahagarariye abana, barebera hamwe iby'umushinga wagezeho, imbogamizi zihari ndetse n'uruhare rwa buri wese mu gufasha umushinga kugera ku ntego zawo. Save Generation yubatse mu bana bacu urukundo, ubwisanzure, ubufatanye n'ubuhanga. N'ubuhanga aho bamenye kubara ukwezi k'umugore, aho bamenye kumenya ibice byabo uko bikora. Save Generation yahuguye abana bacu bahinduka abantu basobanutse. Icyo kwishimira kuri Save Generation yageze ku kigo cyacu, yashyize ubumwe mu bana b'abahungu n'abakobwa, aho tubona ko umwana w'umukobwa yageze mu gihe cy'imihango ntabwo agisekwa n'abasaza be, ahubwo nabo basobanukiwe icyo bamufasha, kuba kumva ko nawe bamufasha, nawe ari impinduka zibaho mu buzima bwe, nabo bakumva ko atari ibintu bikomeye cyane, ahubwo nabo bakamufasha ntabwo bakimuseka, bitewe n'impuguro bagiye bakura muri Save Generation zatugiriye akamaro ndetse zigira akamaro n'abanyeshuri tufasha kure. Mbere no kugira ngo tuganire mu matsinda tugira byarangoraga, ariko uyu munsi hamwe n'abana bahuguwe n'itsinda ry'ababyeyi rigenda rifatanya n'abo bana guhugurwa, iyo tugiye gukorana inama n'abo babyeyi dusanga nabo basobanutse, bamaze kumenya ko imyororokere y'abana cyangwa se y'umunyarwanda y'umuntu muri rusange ari ibintu byo kuganirirwaho. Ababyeyi basigaye batinyuka bakabwira abana babo, bakaganirizwa imyororokere mu rugo, bakavuga ibitsina bikora, bakaganira ku buryo bagomba kwitwara, ku buryo bagomba gutinya no kubabaza ibyabagoye. Ubu uyu munsi ababyeyi bo mu murenge wa Ngamba baricara bakaganiriza umwana ikibazo yagize ku kibazo cy'umubiri akagisobanura neza. Mu gihe kera nta mubyeyi atinyukaga kubaza umwana, niba yagiye no mu mihango umwana yagenda akabihisha akibaza undi wo hanze. Mu by'ukuri uwavuga ibyiza bya Save Generation ntabwo yabivuga ngo abirangize,
bigaragarira cyane mu bana ku ishuri baranezerewe barirekura barakubwira ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere barafunguka imbere y'ababyeyi bakabasha kubabaza ibyo badasobanukiwe bakakwereka ko bafite amakuru ahagije bitewe naho inyigisho za Save Generation zabavanye naho zibagejeje sabo gusa kuko n'ababyeyi ndetse n'abarezi bamaze kunguka babonye amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere abanyeshuri bacu hari ahantu y'icyaro cyane iyo babonye abafatanyabikorwa baje kongera ubumenyi barabishimira cyane byongereye ibyishimo mu bana bacu dutangira umushinga ukorana n'ababyeyi abana babona ko ababyeyi babo bitabira ibiganiro abana bajya mu maklabu abana bahabwa amahugurwa bahabwa udutabo barasoma bibakangurira kugira amatsiko yo gusoma ndetse no kubwira ubumenyi ubuzima bwabo bw'imyororokere mbere hose wasangaga abana bafite imyitwarire itari myiza ikindi ntibari bafite n'ubumenyi buhagije ku bijyanye n'imyororokere yaba ari ingimbi n'abangavu ubu ngubu ni ibintu bikorwa aho usanga n'umwana asobanurira na mugenzi we dufite n'abarimu babafasha dufite n'ababyeyi bahuguwe na Save Generation babafasha ariko n'ubuyobozi bw'ikigo nabo ntibarekeye aho ngaho n'ubundi tugenda tubibakangurira bari mu maklabu bari mu matsinda atandukanye baza gukira ibitabo bagize ubumenyi buhagije aho umwana yatinyaga no kuvuga ngo azakubwire n'ikibazo aba afite ubu ngubu barabohoka nanjye nk'umuyobozi w'ishuri bakaza bakanabimbwira nubwo yaba ari umwana w'umukobwa araza akamubwira ati nabuze numa iki gikoresho kijyanye wenda n'ukuntu yari kwifata kugira ngo babashe gukomeza ishuri akaza akabikubwira nkaba nashakisha umuyobozi kugira ngo abimuhe iyo atanahari ngewe nabimuha rwose nkabimuha umwana ubu ngubu barabohose rwose nta kibazo na kimwe cyo gihari urumva koko imyumvire bari bafite mbere yarahindutse kandi n'ubumenyi bari bafite kuri ibyo bijyanye n'imyororokere yarahindutse ku buryo ubu ngubu ntawamushuka hanze kubera ko bashukaga na benshi b'ababyeyi Ibikorwa byagiye bifasha abangavu n'ingimbi kubona amakuru yizewe no kongera ubumenyi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere cyane cyane hakagabanywa amakuru y'ibihuha bari bafite atandukanye ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ikindi byagiye bibafasha kumenya uburenganzira bwabo ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kumenya serivisi bakwiriye kumenya aho bazihura ikindi cyane cyane ku bangavu byagiye bibazamuye icyizere akaba ari abakobwa babasha kumenya uburyo bafata ibyemezo bikwiye ku buzima bwabo bishingiye ku makuru yizewe baba bafite kugira ngo ubuzima bw'imyororokere twari tubona ababyeyi nabo ubwabo bahindura imyumvire ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere aho batekerezaga wenda ko ari kirazira ariko ubu ngubu bakaba ari bo bafata iya mbere mu kwigisha abana babo mu kubasobanurira ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kandi ugasanga byongera nanone ubusabane hagati y'ababyeyi n'abana babo kuko aba ari bo ba mbere baba babasha kubaha ayo makuru yizewe ku buzima bw'imyororokere ibi bikorwa byakozwe mu mwaka w'2021 ndetse bizakomeza no mu mwaka w'2022 bishyirwa mu bikorwa na Save Generations Organization ku nkunga y'umuryango Kivina Til Kivina